Nkabona nyine Nyine yuje ndishima, urumva, nkavuga ati chéri wanjye araje, nkanezerwa, nkumva ko chéri wanjye yaje kunkemura ibibazo, mbasha kwiyaminiya kandi nkabasha kwizamura nyine, nkakumva ko nanezerewe. Ntabwo nakwereka biriya byishimo ntanezerewe, chéri. Utanezerewe? Reka reka, byose urumva nabikora? Bishatse kuvuga yuko rero igihe cyose ndanezerwa. Igihe cyose Chéri, uranezerwa. kugira ngo buriya ntacyo nagushinja, chéri. Ntacyo wanshinze? Rwose ndagushimiye. Uranshimiye? Chéri, nanjye reka nkubwire, nanjye buriya ndagushimiye cyane kubera ko uri umugore utanga keya. Chéri, mva nkubwire, aho kuguca inyuma do, sinkurahira imbere, sinshobora kuguca inyuma, ntabwo urabuze iki se ubundi? Hari ukuntu umugabo aba yibwira yuko kuba yarakubwiye ko agukunda mugiteritana ari ibintu biba birangiriye aho ngaho. Ibyo bikaba birahagije. Ariko burya umunyabwenge ahora abwira umugore we ko amukunda, ndetse n'umugore ahora abwira umugabo we ko amukunda. Chéri wanjye, umeze neza. Urumva nabuzwa n'ikikumera neza ko ari wowe utuma amera neza se? Mbona ngiye ntatumera neza gutya. Umva sha, sha chéri, ahubwo umva, reka ngushimire rwose mbivanye ku mutima pe. Wabikoze neza, wampaye ibyishimo, mbese nyine ahantu hose barumva nuzuye, meze bon. Ahantu hose umeze neza, wuzuye? Cyane rwose. Nanjye se nirate mvuge ko ndi umugabo koko? Uri umugabo uhamye, umugabo wa nyawe, yes. Noneho njye ngenda mva mu muhanda niyemeye. Ehe, bikomeye cyane. Ariko nanjye ngomba kuvuga ko nashatse neza, mfite umugore mwiza. Ah, birumvikana. Mfite umugore mwiza. Ni ukuri rwose, nawe uranshimisha, uranyuma. Reka nkubwire, buriya iyo umuntu yariye neza arangwa no kubwira uwamugaburiye ngo urakoze, sibyo? Nanjye ndakubwira ngo urakoze, ukampa buri kimwe cyose nifuza. Tuvuge wenda urangaburira, uranyambika, umpa buri kimwe, ariko buriya ntanabonye no mu buriri heza, ntabwo nabasha kugushimira. So bishatse kuvuga yuko rero ngende kugushimira pe, bivanye ku mutima wanjye. Ariko se ko ndi mu bandi bagabo ku kazi aho mba ndi, mba numva uburyo ki usanga abagabo turi kumwe hari uburyo abagore b'ahandi babahamagara bakababwira ati nyaboneka nashatse nabi, ngwino ugire icyo ufasha. Njyewe nanjye niyemera mvuge ko nta ribi cyangwa? Nushyire umuntu urumva nahamagaye se bazi? Ntawe. Noneho rero ikindi, uzabirebe twe kubikora, mbasha kwiyaminiya kandi nkabasha kwizamura nyine, nkakumva ko nanezerewe. Ntabwo nakwereka biriya byishimo ntanezerewe, chéri. Utanezerewe? Reka reka, byose urumva nabikora? Bishatse kuvuga yuko rero igihe cyose ndanezerwa. Igihe cyose Chéri, uranezerwa. kugira ngo buriya nk'abo ngabo bahamagara ni uko batabonye ibyishimo. Nkambwira ukuntu naba nanezerewe, narangije ngo ndajya guhamagara abandi bagabo bo kumaze iki se? Buriya tubikoze urarangiza neza 100%? Cyane cyane, nkumva ibintu ni wane. Se shego, ntagiye turabirangiza ngo ngende utarangije? Byigeze kubaho rimwe, ariko nabwo iryo rimwe ntabwo ari ukubera ko byari mu kibazo cyawe, nuko wenda utabyibuka. Hari umunsi ugeze gutinda uri kubikora ari njyewe ugutinjije, ariko ngeze ngo ndavuga ati n'ubundi kurangiza reka mbyihorere, ndakureka. Bakushe, ntabwo bisobanuye ko wenda ari uko ikibazo cyarabaye kuri wowe, ahubwo ikibazo cyaturutse kuri njyewe. Ni njye wagize ikibazo gituma utarangiza vuba, ariko n'ubundi ubusanzwe ewana ntacyo nagushinja, chéri. Ntacyo wanshinze? Rwose ndagushimiye. Uranshimiye? Chéri, nanjye reka nkubwire, nanjye buriya ndagushimiye cyane kubera ko uri umugore utanga keya. Buriya akantu ujya untungura, iyo ugize gutya nkagira gutya nkajya kubona nkabona gutya umpaye indi position, urangiza nkagira gutya iyo ngiye kubona ahantu umanika akaguru, akandi ugashyize aha, akandi ugashyize ibumoso, iburyo, nkabona wanditse wandika nk'inyuguti, inyuguti ya wa. Chéri, reka nkubwire, urakoze. Inyuguti ya wa Buriya urayizi? benshi Inyuguti ya wa urayizi? Yego. Ese ubundi buri uzi inyuguti ukunda kwandika? Wapi? Inyuguti ya wa. Ubwo wasanga ari indyohe. So reka nkubwire rero. Buriya umuntu urongorwa neza ntashimire aba ari ikigwari, n'ugihabwa neza ntashimire aba ari ikigwari. Reka twibare ko muri ibyo bigwari tutarimo, kuko basi byibura tubasha gushimirana. Ikindi kandi ntabwo ari uko twabonye umwanya wo kuba twicaye hano mu ntebe, niyo turi mu buriri sheri wibuke ko nkubwira ngo sheri urakoze, nawe ukambwira ngo urakoze, sibyo? Ntabwo hari igihe ujya umbwira ngo urakoze nkumva mbese nta hene muzaniye yenda yo kurya yo kubaga. Sheri buriya cya gikorwa ubukozi kiba kiremereye. Nubwo rimwe na rimwe abantu batabifata bwa mbere ubimbwira ngo urakoze, ni isa ry'Imana natekereje ngo ikintu nkoze ni iki ko cyashimiye, ndagitekereza. Sheri ubukozi mu rwego rukomeye. Ako nimbwiye ko ari akarusho ngo urakoze, ko umutwe nuba nishimye nanjye biranshimisha. Ako azi ko buriya bite binyereka ko nanjye nkaze. Ariko uranakazi kubera yuko byanga byakunda hari ibintu umuntu akora ukabona ko akazi. Iyo aba afite ibitekerezo bitekereza kuri we ndetse no kuri mugenzi we bari kumwe, aba afite kuvuga ati sheri wanjye reka mbikore arangize amererwe neza nanjye mererwe neza. Bishatse kuvuga yuko byanga byakunda hari impinduka cyangwa se hari icyo ubukazemo nyine kurenza abandi. Rero sheri ntabwo natinya kukubwira ngo urakazi kandi koko urakaze pe. Umugabo mu bandi ndakaza. Uzora uzi ko utari umugabo mu bandi? Buriya najyaga numva abandi bagore batameze neza ku bandi bagabo, bamwe baravuga nabi, ugasanga umugore yatawe urugo arirukansa agiye ku wundi mugabo bikambabaza. Mfata umugore wanjye ntagaruka bameze, ariko sheri bazi ko ntunguye. Sheri mva nkubwire, aho kuguca inyuma do sinkurahira imbere, sinshobora kuguca inyuma, ntabwo iki se ubundi. Burya reka nkubwire sheri, abagore baca inyuma abagabo babo nuko hari icyo baba babuze mu buzima bwabo. Icyo baba babuze. Ukumva kwitabwaho, guhabwa keya, kubwirwa ko babakunda inshuro nyinshi. Hari ukuntu umugabo aba yibwira yuko kuba yarakubwiye ko agukunda mugiteritana ari ibintu biba birangiriye aho ngaho. Ibyo bikaba birahagije. Ariko burya umunyabwenge ahora abwira umugore we ko amukunda, ndetse n'umugore ahora abwira umugabo we ko amukunda, kugira ngo nujya kumuca inyuma cyangwa se ugiye gukora irindi kosa, tutekereza rya jambo umugore asize akubwira ati sheri ndagukunda, basi byibura ako kantu iyo uhise ukumva karagukomanga ku mutima. Ariko uzi kugira ngo uheruke kubwirwa ngo ndagukunda mugifiyansanye. Ariko njye ntabwo mbikora. None rero sheri urambwira urankunda, unyitaho, makeya, uramahira, uranyishyura abanyeshuri abana banjye amashuri meza. Ashe no kurantunga yazi ko buriya numva nishimye byandenze. Sheri njye ntabwo nzi ukuntu wenda nagushimira kugira ngo ubashe kubyumva. Ni ukuri nanjye ndishimye. Ariko ikintu nakubwira cyo ni kimwe, ni uko byanga byakunda sheri hari intambwe cyangwa se hari urundi rwego umaze kurenga ku bantu. Kuko abagabo bose siko babikora, abagabo bose siko bikorera abagore babo, abagabo bose siko bita ku bagore babo, abagabo bose siko wenda bakurikirana abagore babo, bamenye ngo inguni nk'iyi arababaye, inguni nk'iyi arishimye, uruhande rugutya gutya gutya gutya, urumva? Ariko we nshimishwa n'ukuntu bikurikirana kuva ku kimwe kugeza ku cya nyuma. Ubundi njye nasinyiye mu ijuru rwose, Imana yasezeranyije ko njye nzakwitaho ukaba umugore mugabo mwiza cyane, ku buryo ntambutse uvuga ati kana gafite umugore mwiza. Sheri ko nanjye ndabizi ko nkubahisha, ndakubahisha buriya nta sheri buriya gasopo nta mugabo ushobora kumvugisha hanze nkambwira ngo we karaka leta amubwira ati we uzabaze we mfite umugabo, leta amubwira ati do mfite umugabo, ibyo se ni ibiki? Agahita avuga ati ehe uzi ko nanamwibeshyeho, yanagerageza no gushakana nimero zanjye yampamagara nkamubwira ati mva nkubwire rero wa mugabo we sinkuzi nanjye ntabwo nzi, cyangwa se n'umunanzi ibyo birakureba, ibyo nziho birahagije, mfite umugabo wanjye kandi mukunda nk'inka imwe. Ubwo se mwumva yuko byanga byakunda hari icyo cyanejeje, hari icyo mba nishimiye, hari icyo uba wishimiye, mbese nyine ngewe icy'ingenzi ni uko mba nanezerewe. Erega mba mbibona nabinyereka, iyo wishimye ndabibona, kandi nishimira ko nashatse neza nyine. Kandi chéri buriya si abagore bose bajya bagaragaza ibyishimo. Uzi ko uriya mugore wo kwa Rubaduka adasetse. Uzi yuko umugabo wageze mu rugo ushize yaransekije, nari nagiye kumusura twicaranye mu gipangu. Noneho umugabo waje akomanze ku gipangu agiye gukingura abona umugabo wuje. Uzi ko tugiye kutuvugisha yahise arokorora byimba amera nk'iki. Ese ubwo ni ukubera iki? Ntabwo nzi ikibazo baba bafite. Yahise byimba. Cyangwa nukura kwenda bafite ikibazo cy'imirire n'iki. Ntabwo nzi ikibazo baba bafitanye ariko mu bigaragara harimo ikibazo. Nta kuntu kumwe waba wishimye. Ese chéri iyo uje ko nishima. Ntabwo nanjye nicyo gikora kunshimisha. Nyine iyo uje ko nishima mu rugo muri uru rugo. Shambona chéri wanjye anyakiranye ubwuzu nkabona nyine yuje ndishima urumva nkavuga ati chéri wanjye araje nkanezerwa nkumva ko chéri wanjye yaje kunkemura ibibazo. Ariko uwo mugore natunwe no kubona umugabo waje chéri ntakubeshye yahisemo nta mugore wanjye kuvugisha naribwirije ndatahana n'umuntu umuherekeje ndumirwa. Ariko byinshi wowe wakoze harimo byinshi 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 cyane. Intekero umufa mwinshi cyane nyine bisaba imbaraga ariko nta n'ibintu birenze biba bihari. Buriya nubwo ibintu byose byasaba imbaraga biba biterwa n'umutwe w'umuntu, umutwe w'umuntu uko atekereza, uko yakira ibintu, uko abifata se, uko yita kuri mugenzi we. Buriya chéri wayo utita kuri mugenzi wawe nta nubwo wanakwifuza ibimushimisha. Ushatse kuvuga yuko ubaye wita nyine iyo utita kuri mugenzi wawe wita ku marangamutima yawe cyane. Ubwo nyine wowe ukunda ibyawe biri kunezeze nta bindi bintu byinshi biba bihari. So rero ushatse kuvuga ntabwo wita ku marangamutima yawe nyine urankurikirana ukamenya ngo chéri wanjye agomba kurangiza bimeze gutya. Yabura utararangije nanjye ntabwo nabyemera. Ugomba kurangiza itoto rigatemba amata. So rero chéri uyu mwanya nk'uyu nzajya nkufata igihe kinini ngushimire kandi mbivanye ku mutima kandi ntabwo nzigera ncika intege zo kugushimira kereka nawe nucika intege zo kunshimisha ariko nutazicika nanjye sinzacika intege zo kugushimira. Chéri ni ukuri urakoze cyane hagiye ndi umugabo ngomba guhanira ubugabo mu rugo. Okay. Sibyo? Humba ntabwo nzigera umbura. Urakoze. Ntushake kurekera aho. Ibyo birabaye. Birabaye. Kaze nanjye ngende. Ibyo chéri wanjye.